ndabasuhuje. Uyu munsi nabateguriye ikiganiro cy'ingaruka 10 ziva mu kwikinisha, yaba ku basore, ku bagabo cyangwa se ku bagore ndetse n'abakobwa. Reka duhere ku bagabo. Ingaruka ya mbere, izi ni ingaruka 10 byanga byakunda uhura nazo iyo wikinishije. Ingaruka ya mbere, kunanirwa mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se kunanirwa gutera akabariro. Iyo uri umugabo ukikinisha kenshi kandi ukabikora buri munsi, by'umwihariko mbese muri rusange ukabikora kenshi, iyo ugeze mu gikorwa cyo gutera akabariro rwose ntabwo bigenda neza, kubera ko impamvu amakuru mfite ku kwikinisha, iyo umuntu arimo kwikinisha aba ahagata cyangwa se abahata igitsina kugira ubushake cyangwa se kugira ngo kimuhereze ibyishimo, kandi burya iyo umuntu ari gukora imibonano mpuzabitsina ntabwo aba ari guhata, ni ibintu bigenda gake gake. So iyo wamenyeye kwikinisha cyangwa se wikinishije kenshi cyangwa se wikinisha, ni hahandi uba ugiye gutera akabariro cyangwa se waba uri umusore uhuye n'umukobwa mukarongorana iminota itarenze 10, waba uri umugabo uhuye n'umugore wawe mukarongorana iminota itarenze 10, watangira ukavuga ngo ese byagenze bite, ese ugatangira ugashakisha impamvu za hato na hato ndetse no gushakisha imiti mu buryo butari ngombwa, kandi ikibazo ari wowe nyirabayazana. So niba uzi neza ko wikinisha rero, iyi ngaruka uyitegure uko byagenda kose. Ahangaha ni ku bagabo. Ingaruka ya kabiri ku bagabo, kugabanuka kw'amarangamutima. Umugabo akenshi ashobora kwiyumva nk'udafite ubushake bwo gukunda cyangwa se bwo kugira urukundo rw'ukuri, ahubwo agahora yifuza kwikemurira ibyifuzo bye ku giti cye ubwe, nta wundi muntu ubigizemo uruhare. Ugasanga nta santima afitiye igitsina gore, ugasanga ahubwo niwe ubwe ushoboye ngo yikemurire iki akabazo. Rero amarangamutima urabizi, kugira ngo umugabo abe yakumbura ko yaryamana n'umugore cyangwa se umusore abe yakumbura ko yaryamana n'umugabo, kuba umusore yakumbura ko yaryamana n'umukobwa, ahangaha nuko aba amufitiye iki amarangamutima. So iyo wikinisha kenshi cyangwa se wikinisha muri rusange, amarangamutima birangira agiye, ku buryo ugera igihe waba uri umugabo ukumva ntabwo ugikeneye umugore wawe. Rero niba uzi neza kubikora ubihagarike byanga byakunda. Niba kubihagarika byanze, kunyandikira nkakugira inama cyangwa se nkaba nagira icyo ngufasha, nabyo biremewe. Ingaruka ya gatatu ku bagabo, umutwe n'umunaniro bidashira cyangwa se bihoraho. Kwikinisha kenshi, urabizi iyo umuntu wenda ku bagabo cyangwa se abandi n'abasore wenda bakoze imibonano mpuzabitsina, iyo umuntu akoze imibonano mpuzabitsina, iyo birangije agwa agacuho. Ngaho imagine kugwa agacuho ari uko wikinishije. Uwo munaniro ndetse n'umutwe udakirana ni nk'ihame, ntabwo wabikira. Twagiye ku ngaruka ya kane, kugabanuka k'umusaruro mu kazi cyangwa se mu ishuri. Niba uri umusore cyangwa se niba ukiri mutoya ukaba wikinisha, ishuri rikakunanira burundu, ubwenge bukagenda, ukaba debile, mbese ubwenge buragenda. Niba uri umugabo cyangwa se uri n'umusore ukaba ufite akazi, umusaruro uragabanuka, kuko akenshi bitewe na za stress cyangwa se n'ikibazo tuvuze haruguru, akenshi uba usanga uhorana umunaniro, uhora uribwa umutwe, uhorana utuntu tw'udustress utamenya ngo tuvuye. Kandi murabizi ku ngingo ya mbere uko twabivuze ngo amarangamutima aragenda iyo waganiye n'umuntu uropoze kuri wowe, cyangwa se niba uri umusore cyangwa se uri umugabo ukaganira n'igitsina gore, ubwonko buraruhuka. Ariko niba santima z'abo bantu zaragiye, bivuze ngo uzahorana stress, uzahorana iminaniro, bivuze ngo n'umusaruro mu kazi uzagabanuka. Twagiye ku cya gatanu, ku ngaruka ya nyuma ya gatanu, ari nayo ya gatanu, kwikinisha
biterwa no kwikinisha ku bagabo, kwiheba no kwigunga. Abantu bikinisha akenshi bakunda kwiheba bya hato na hato, ugasanga no kwigunga bahora bigunze kuko ntabwo bagira umwanya wo kurelagisa, niba na sex ngo ayigirane n'umugore we bishime cyangwa se banezerwe, ahubwo we ubwe akabyikorera ugasanga nyine ni nyakamwe, byose arabyimenyera. So kwiheba ndetse no kwigunga biba bigutegereje. Inama ku bagabo rero, niba uzi neza ko wikinisha, bihagarike. Izi ngaruka 5 navuze ni iz'ingenzi, hari izindi nyinshi sinigeze mvuga amakanseri, sinigeze mvuga kurwara imitima. Ibi byose ni ingaruka ziba zishamikiye ku kwikinisha. So niba uri umugabo cyangwa se ukaba uri umusore cyangwa se ukaba uri umwangavu, ukiri ingimbi, gerageza ibi bintu ubihagarike. Niba byarakunaniye, mpamagara cyangwa se uwandika muri comment uti mfasha cyangwa se mpa namba yawe ndagufasha. Twagiye ku bagore cyangwa se ku bakobwa, naho hari ingaruka 5 zituruka mu kwikinisha ku bagore. Ingaruka ya mbere, kunanirwa kwishimira urukundo rw'ukuri cyangwa se kunanirwa kwishimira umuntu mukundana cyangwa se umuntu muri kumwe muri relationship. Kwikinisha cyane bishobora gutuma umukobwa atabona ibyishimo mu rukundo, ahubwo akifuza gusa mbese we ubwe ibimufasha n'ibyo bikinisho. Sinigeze mbirondora kuko ushobora kubirondora ugasanga ari nk'umuntu wari ukeneye kwikinisha, ugasanga aravuga ati unyunguye agatekerezo ko ibyo ndi bukoreshe kwikinisha si byiza. Ntabwo ari byiza pe. None iyo bigeze ku bagabo ukikinisha, rwose ntabwo nareka kuva ko uba ufite ikibazo cyo mu mutwe. Niba ufite umugore uba ugiye gukora, kaba ari akazi k'umugore uba ukoze. Niba ufite umukunzi wawe mwitegura kubana, ibyo bintu ugiye gukora ni akazi ke uba ukoze. So kwikinisha rero ni bibi. Ubwo rero ku bakobwa cyangwa se ku bagore, kwikinisha bitera kunanirwa kwishimira, ndetse bituma umuntu ananirwa kwishimira urukundo rwe rw'ukuri. Ingaruka ya kabiri ku bagore, kubura isuku mu myanya ndangagitsina. Akenshi iyo umuntu yikinisha nka gutyo, uba usangamo imbere ku bagore harimo umwanda. Nk'urugero, yafashe nk'ibikaroti, ibikokombure, arongera afata ibindi biti agenda abijomba mu gitsina. Aho ngo birumvikana, ntabwo wambwira ukuntu haburamo umwanda. Niba ajombyemo igikaroti gishobora koherezamo bagiteri, niba ajombyemo igikokombure, turiya two kuri kokombure inyuma dushobora gusigara, mugasanga hajemo ama-infection, ugasanga arwaye ibindi birwara. So rero biba bisa kugira ngo ubyihorere, aho kugira ngo wikinishe biraruta ukaba waryamana n'umuntu mukundana bya nyabyo by'ukuri hatarimo uburyarya, cyangwa se waba uri umukobwa, umusore yavuga ati mwubake, ukagenda mugashaka mu kubaka, ariko kwikinisha ntabwo ari byiza. Tugeze ku ngaruka ya 3 ku bagore, kubabara mu nda cyangwa mu gitsina. Ku bagore iyo wikinisha kenshi, urumva niba ubujomba kokombure mu gitsina cyangwa se igiti cyangwa se n'ibindi bikinisho, cyangwa se ugakoresha turiya tumashini tumwe bakoresha bikinisha, kariya kamashini urumva nyine ni imashini, iragenda ikakwangiza mu nda, ugasanga inyama zo mu nda zagize ikibazo kubera ko iyo mashini ihora izitikagura cyane, ikazitikagura. So rero kwikinisha uba ugomba kwitegura ibyo bintu uko ari bibiri, kubabara mu gitsina ndetse no mu nda. Twageze ku ngaruka ya 4, guterwa isoni ndetse no kwiyanga igihe uri mu bandi. Iyo umuntu yikinisha burya ntago nuko atabikubwira, ariko umurebye mu mutima ubona ko nawe ubwe afite ikibazo, mbese ukabona ko nawe ubwe hari ukuntu nawe ari kwiyumva bitari byiza. So rero kugira ngo ibi byose ubyirinde, ubusabwa kugira ute kubihagarika. Ingaruka ya 5 ari ya nyuma ku bagore ndetse n'abakobwa, bitera kugira imyitwarire y'ubusambanyi.
ahantu uri hose. Iyo udasambana ukaba wikinisha, bigera igihe ugahinduka nk'igikuki, noneho bikagutera kugira imyitwarire nk'iy'umusambanyi cyangwa se iy'ubusambanyi, ugasanga uri kubona wenda nk'igiti giforumye neza n'icyo ukoresha, ugahita ugikuramo nyine icyo wakoreshaga, cyangwa se ukabona biri kuvuga ibintu by'intuza bijyanye n'ubusambanyi, ukabona nta kibazo, ukumva uraryohewe. Kureba porunogarafi rwose biba ari nk'umuco, kuko n'uvuga abenshi bikinisha bari kureba porunogarafi, cyangwa se bakaba bari kureba nka videwo zirimo iby'ubusambanyi, ugasanga nibyo biri kubafasha. Ibi ngibi byo kwikinisha nabyo bitera iyo ngaruka. Inama nagira igitsina gore, niba uzi neza ko wikinisha, ukaba ubizi, ukaba unkurikiye, ukaba ubizi, bihagarike. Noneho bikaba bibi cyane iyo ufite umugabo, ni ngombwa, bigomba kugusenyera. Niba wubatse urugo ukaba wikinisha, biba bigomba kugusenyera, ni nk'ihame. Bihagarike, ntabwo ari byiza. Ndabakunda cyane, mukore subscribe, mukande share.